tuganira ku bintu bigeze kuri birindwi bigaragaza icyubahiro gikomeye cya Yesu Kristo. Nuza Yesu yagiye akora ibintu bikomeye. Haleluya. Impamvu turi aha ngaha ni imirimo itangaje yagize gute yakoze. Numvise no muri iki gitondo ariwe turi buganireho mu minota mikeya, hanyuma tugasenga Imana. Soma ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Ijuru Yohana. Iki gitabo nk'uko nabibabwiye niyo ndunduro ya Bibiliya, nicyo gitabo cya nyuma. Iki gitabo rero cyanditswe na Yohana. Uyu Yohana wanditse iki gitabo ni umwe mu ntumwa cumi n'ebyiri za Yesu Kristo. Uyu nguyu yabanye na Yesu umunsi ku munsi, baragendanye umunsi ku munsi. Akaba umuhungu witwa Zebedayo wari utuye mu Galilaya. Uyu Yohana rero ni umwe wahoze ari umurobyi w'amafi, ariko Yesu akaza kumuhamagara akamukurikira, ahubwo akaba umurobyi w'iki? W'abantu. Uyu Yohana yabanye na Yesu ku buryo muri rya joro rya nyuma ryo gusangira, uyu Yohana niwe wari uryamye mu gituza cya Yesu Kristo, yaramukundaga cyane. Uyu Yohana yari kumwe na Petero na Yakobo cya gihe igihe Yesu yinjiraga kwa Yayiro ajya kuzura umwana we. Uyu Yohana bari bari kumwe. Uyu Yohana mu gashyamba k'i Getsemani igihe bari barembejwe n'ibitotsi nawe yari ahari. Bivuga ngo Yohana yabanye na Yesu umunsi ku munsi, umunota ku munota, yari amuzi neza cyane. Igihe rero cyaje kugera, ntabwo ndibuze kubitindaho, murabizi uburyo byagenze. Yesu Kristo aradupfira, amaze kudupfira arazuka ku munsi wa gatatu, hanyuma asubira mu ijuru, asiga Yohana. Ariko nubwo yasize Yohana, Yohana ntiyarekeye aho kuvuga ijambo ry'Imana no kuvuga ubutumwa bwiza, ariko baje kugeraho bagera mu bihe bikomeye cyane. Hanyuma Yohana baza kumufata bamuhora ibyo ngibyo yakoraga, bamuhora kuvuga iryo jambo ry'Imana, bamujyana mu kirwa i Patimo. Aha mu kirwa i Patimo bahafungiraga inkozi z'ibibi. Ntabwo ari Yohana wenyine wari uhari, ahubwo umuntu wese ukoraga ibibi bashaka kumukura muri sosiyete runaka bamujugunyaga muri iki kirwa, kuko iki kirwa cyari ikirwa kibi cyane. Nta byo kurya washoboraga kubonayo, nta n'ibyo kunywa washoboraga kugira gute kubonayo, ngo cyari ikirwa cyari kigizwe n'imikindo gusa. Hanyuma Yohana bamujyanayo, bamuhora kuvuga ijambo ry'Imana, bamuhora no gukomeza guhamya Yesu Kristo. Aha ngaha isomye ibitabo by'amateka usanga ngo yari nyuma y'imyaka 50 Yesu Kristo asubiye mu ijuru. Yohana bamujyana mwa kiriya kirwa, ariko Yohana nubwo yagiye mu icyo kirwa byari bikomeye, ntabwo yaretse Yesu Kristo. Haleluya. Ntabwo yaretse Imana ye. Nubwo yagiye mu byari bikomeye, yakomeje kugendana n'Imana ye, yakomeje kugendana na Yesu Kristo. Ngageze ari mu kirwa i Patimo, umunsi umwe ahagaze ngo ku munsi w'umwami Imana. Haleluya. Ngagiye kumva yumva ijwi rivuga inyuma ye ngo hirya impanda, riramuhamagara ngo Yohana. Haleluya. Ngo nawe arangije agira gute? Aritaba. Arangije ni nk'uko naba mpagaze gutya ngo yumve ijwi rituruka inyuma ye. Arangije aritaba, amaze kwitaba ngahindukizwa no kureba ugize gute umuhamagaye. Haleluya. Ngo yarabanje yumva umubwira, aramubwira ngo ibyo ufate igitabo, ibyo wumva ubyandike ubyohereze ariya matorero navuze. Ngarangije Yohana amaze guhindukira ngo ahitegereze. Haleluya. Amagambo y'Imana twasoma ngo yarabanje aritegereza, ngo agiye kubona ngabona ibitereko birindwi by'amatabaza, ngo agiye kubona ngabona umwana, ngo abona usa n'umwana w'umuntu uhagaze hagati y'ibyo bitereko by'amatabaza. Haleluya. Yohana abona Yesu Kristo ubwo baherukanaga. Yesu Kristo yari mu ishusho y'umubabaro mwinshi cyane. Haleluya. Yari mu ishusho y'umubabaro, amubonye icyo gihe rero ntiyahise amumenya. Ngo arangije ngo abona ahagaze hagati y'ibitereko birindwi, ngo arangije arabanza aramwitegereza. Ariko Yohana ntiyahita agira gute? Ntiyahita amumenya. Ngo icya mbere ngo yagiye kubona ngo abona yambaye igishura, ngo ni umushumi w'izahabu. Arangije ngo arareba, ngo arazamuka areba ku mutwe we, ngo akireba ku mutwe we ngo abone ngo afite umusatsi w'umweru. Ngo aramanuka gato yarebye mu maso ye, ngo abona amaso ye ngo arashashagirana n'ibishashi byinshi by'umuriro.
che watunganyijwe n'umuriro wo mu ruganda arangije areba agatoya mu kiganza cye ngabona afashe inyenyeri ndwi mu kiganza cye garakomeza arareba ngo agiye kumva akajya yumva aravuga ngo ariko ngo akabona ijambo rye ngo ari nk'ikoti icemera mugi yombi arangije Yohana ngagira ubwoba arangije yikubita hasi haleluya kamera nk'upfuye ngo hanyuma yesu kristo aratambuka haleluya arangije amukozaho ukuboko aramubwira ati Yohana witinya haleluya witinya uwo muri kuvugana n'uwa mbere kandi niwe wiki w'imperuka cyo ni icya mbere yamubwiye arangije aramubwira icya kabiri ngo kandi n'uhoraho haleluya arangije icya gatatu aramubwira ngo ibindi ukwiye kumenya ni uko ari jye ufite urufunguzo rw'ikuzimu haleluya ngo ni jye ufite ikiye ubu ni jye ufite urufunguzo rw'ikuzimu bene data nagira amabwire ngo yesu twizeye uwo nguwo ni uwa mbere kandi niwe w'imperuka ntabwo amubanjirije kandi nta n'uzagira gute nta n'uzamuheho mpande ishimwe cyane kandi uwo nguwo niwe ufite urufunguzo rw'imyaka niwe ufite urufunguzo rw'urupfu haleluya mpande ishimwe cyane karangije aramubwira ati humura naje aramubwira ati ahubwo witegereze neza ibyo ugiye kubona ubyandika ari biriho ari n'ibizabaho kugira ngo uzabashe kugira gute kubimenyesha intama zanjye ngo kandi ubwire ubonye haleluya ari ibitereko by'abatabaza ngayo ngayo ni amatorero angahe arindwi ngo kandi ziriya nyenyeri ngo ifite mu kuboko ngayo ngayo ni abamarayika b'iki b'ayo matorero ndagira ngo mvuga kuri ibi bintu birindwi niturangiza dusenga imana Yohana abona Yesu ndababwiye ko mbere babonana ubwo baherukanaga ngo yari mu ishusho y'imibabaro myinshi cyane ubwo yari yijimishijwe n'igihano cyo kugira gute cyo kuduhesha amahoro urabizi barabaye aramubona bamutamiriza ikizingo cy'amahwa aramubona bamucira mu maso aramubona bamutera icumu mu rubavu aho ngaho yamuherukaga kurinda ubwo bamubambye ku musaraba aho ngaho yamuherukaga nyuma y'imyaka 50 yongera kumwiyereka afite ubwiza budasanzwe haleluya ngamubona mu maso ngo ararabagiranaga nk'izuba bisobanura ubwiza bwe budasanzwe kuko amaze kujya mu ijoro yambaye ubwiza butagize buteyemwe budasanzwe ngahita amurebye ku mutwe haleluya ngabona umusatsi we wera nk'umweru de ngo wasaga nk'ubwoya bw'intama cyangwa wasaga nka shelegi ntabwo ubwoya nako ntabwo uyu musatsi weraga ntabwo ari imvi imvi z'ubukuru urabizi ko n'abantu bagira imvi imisatsi ikagira gute ikera ntabwo rero uyu musatsi yamubonaga ari umukuru usibye ko yesu kirisita ari umukuru kuko murabizi ko ibyaremwe byose rero wagize gute niwe wabiremwe nta cyaremwe cyose atagize gute ataremwe kuko murabizi ko ari umwana w'iki w'imana kandi ibyaremwe byose byagize gute byaremwe nawe ahubwo uyu musatsi we haleluya uragaragaza gukiranuka ko kugize gute gukomeye ukagaragaza gukiranuka kw'imana kugize gute gukomeye ikindi abanditsi bamwe bavuga ko kugaragaza icyubahiro cye gikomeye ndetse n'ubwenge bwe buhambaye barishimwe cyane iyo ugeze ahangaha ngo ndakubwira abantu niba wikura umukristo koko tukaba twitirirwa yesu tukaba twitirirwa n'iyemu tukaba twitirirwa yesu ni ngombwa ko dukiranuka tukaba nkawe tukagira ubukiranutsi butafite iki budafite ikizinga tukitwa abakristo koko kuko tugize gute kuko tubikwiye ntabwo dukwiye kwitwa abakristo b'izina gusa uyu yesu twakurikiye ni umukiranutsi kandi buze kugira ngo akiranutse ageze mu ijuru gusa hoya no mu isi yarakiranukaga barishimwe cyane umunsi umwe ngo bamujyanye imbere ya pirato bajya kumucira urubanza ngo baramushinja bashinja yesu ariko pirato akamubwira ati wabyumvise turumva ko bagushinja ibintu byinshi ngaricecekera kuko bamushinjaga iki bamushinjaga ibinyoma gusa ngarongera bwa kabiri twumvise ko bagushinja ibintu byinshi iregure reka da ariko pirato yari yamaze kubona ko ari amatiku yari yamaze kubona ko nta cyaha yagize gute nta cyaha yakoze yari yamaze kubona ko ari ishyari bamugiriye ariko ashaka uburyo bwo kumukiza agira gute arahubura kuko induru y'abantu bari aho ngaho ari nyinshi cyane ati uwo ni abanga kuko bari bohejwe n'iki n'abatambyi n'abanditsi
ati muvuga ko uwo akwiye kugira gute akwiye kuba guhanyuma nijoro umugore wa Pilato aryama Imana iramusura imwereka ibya Yesu haleluya ngo Pilato yicaye mu ntebe umugore w'umutima aramubwira ngo urambiye haleluya ubundi icyo utwara uwo muntu uwo muntu ni umukiranutsi nabonye ibintu bikomeye kuri we haleluya aho ngaho yarakiri hehe yarakiri mu isi turamenye ntugire icyo mutwara uwo muntu ni umukiranutsi w'iki ni umukiranutsi ngo Pilato arakomeza ngo agerageza kwamaza ati se babohorere nde ngo hari igisambo cya ruharwa cyari kizwi cyitwa baramba ngo bakomeze bavuga ngo bari kutubohorera ariko aravuga ngo uyu muntu nabonye ari umukiranutsi nta cyaha mubonaho ariko bakomeje gusakuza gafata amazi arakaraba aravuga ngo amaraso ye azagire gute azababarweho kuko njyewe nta cyaha namubonanye cyo kugira ngo mucire iki mucire urubanza rwo kuba yagira gute yabambwa abo ngabo ni abami b'isi bagiraga gute bamuhamyaga ko Yesu ari iki ari umukiranutsi bamaze kumubamba ngo ku isaha ya gatandatu ngo hamubwira kabiri bwinshi cyane ngo mugeza ku isaha ya cyenda umwenda wari ukingirije ahera cyane gutabukamo kabiri ngo abasirikare bari barinze aho ngaho ngo baravuga ngo twabibonye uyu nguyu yari umukiranutsi haleluya Yesu Kristo twize Yesu Kristo twakurikiye n'iki yemwe ni umukiranutsi tugomba kumwitirirwa natwe tugira gute dukiranuka biza n'amanyanga mu bintu by'Imana kuba bakwita umukristo ariko udakiranuka ni ikibazo kigize gute ni ikibazo gikomeye Yesu Kristo twakurikiye n'iki ni umukiranutsi icya kabiri Yohana yabonye barishimwe cyane wagiye kubona mu maso ye ngo harimo ibirori byinshi by'umuriro barishimwe cyane abantu bose bagize amahirwe yo kubana na Yesu Kristo ubundi iyo mwarebanaga amaso ye yari yuzuye impuhwe nyinshi cyane ngo yari amaso y'imbabazi nyinshi cyane aya maso niyo yigeze arira umunsi umwe imbere y'abayuda bari binangiye imitima yabo ubwo Lazaro Yesu yagarukaga kwa Lazaro mbere yabaga uyu muryango yarawukundaga cyane yari inshuti yabo ngo yabasuraga iminsi myinshi cyane kandi kaza gusiga ateje ikibazo kugira ngo izina ry'Imana rizagire gute rizahabwa icyubahiro hanyuma Lazaro ararwara amaze kurwara agera nubwo agira gute nubwo apfa hanyuma batumaho Yesu baramubwira ngo ukunda ararwaye ariko arangije baramubwira ngo mugende mumubwire ko iyo ndwara atari yo kugira gute atari yo kumwica gahubwo niyo guhesha Imana yacu icyubahiro urazara arinda ubwo agira gute arinda ubwo apfa Yesu agarutse ngo ageze aho ngaho ngo Abayuda baramureba baravuga ngo byamushoboye ngo nubwo agira gute ararira arizwa nuko bananiwe kugira gute yabonye bakinangiye imitima yabo batigeze bagera gute bahinduka na gatoya aya ni ya maso yariraga abanyabyaha akarira abagomba kurirwa n'abatagomba kugira gute kurirwa ariko akabaririra afite impuhwe yo kugira ngo abakure mwa biriya byaha abazana agire gute abiyegereza aya maso ye rero Yohana yabonye ameze nk'ibirimi by'umuriro niyo mpamvu ijambo ry'Imana ritubwira ngo ubwo impande zavuga haleluya ubwo Yesu Kristo azagaruka inkozi z'ibibi abaje kwihana ibyaha byabo ngo bazagira gute bazahunga mu maso y'Imana ariko kuwemeye gukiranuka akaba umukristo haleluya uwo nguwo azamureba nk'umunyempuhwe umukuye muri iyi si y'akaga muri iyi si y'amakuba menshi akaba aje kugira gute aje kumutabara ariko uwanze gukiranuka ngo azagira gute azahunga mu maso cya kabiri aya maso ya Yesu Kristo ntacyahishwa ahantu hose agira gute arahareba haleluya ahantu hose agira gute arahareba cya gatatu ibirenge bye byasaga n'umuringa uvanwa mu muriro wo mu ruganda ni ku bintu bingahe ibintu birindwi biranga icyubahiro cya Yesu Kristo kigize gute gikomeje ibirenge bye byasaga n'iki n'umuringa uvanwa hehe mu ruganda igihe batubuzaga ibirenge by'imisumari Yohana yabibonaga nk'ibirenge bigize gute bisanzwe haleluya ariko Yesu Kristo amaze gusubira mu ijuru ibirenge bye Yohana ngiye kubibona ngo yabonaga bisa n'ibirenge n'umuringa uvanwa mu muriro wo hehe uyu muringa ni ikimenyetso cy'iki cy'urubanza ngo
kwerekana uburyo umunyabyaha uramutswe gusa ibirenge Yesu Kristo akikubita ku birenge bye ubu ngo ahita ababarirwa nta rundi rubanza rugeze gute nta rundi rubanza rubaye Imana ishimwe cyane ntabwo bigombera abavoka ntibigombera abacamanza ntibigombera ba bandi bagufasha mu mategeko kujya gahubwo uyu ubwawe umaze kwisuzuma ku mutima haleluya hanyuma ukamara ukikubita imbere y'ibirenge bya Yesu Kristo ngo uhita ubabarirwa nta rundi rubanza rugeze gute nta rundi rubanza rubaye ubwo bushobozi agize gute arabufite ngo kandi ibyo ngibyo bishushanya ubwami bwe butagira gute butajegajega ubwami bwe bugize gute ubwami buhamye uyu Yesu twakurikiye ni umukiranutsi haleluya icyo ni icya mbere icya kabiri amaso ye inkozi z'ibibi zizagira gute zizahunga mu maso icya gatatu ubwami bwe ntibujegajega ubwami bwe ntibuvongera icya kane Yohana wagiye kumva yumva ijwi rye risoma nk'amazi menshi cyane yageze ku ijwi rya Yesu Kristo agira gute nikamuta haleluya bene data iri jwi Yohana yumvise uyumve neza iri ni rya jwi riza nyuma y'andi majwi yose y'iki ibicabiri iri ni rya jwi riza wamaze kumva ya yandi akubwira ngo urapfuye byo bikaza rikubwira ati humura mwana wanjye uriho iri ni rya jwi riza rikubwira ngo byacitse haleluya hanyuma ryo rikaza rikubwira ngo humura ibyo bakubwira ko byacitse humura njyewe Yesu ugize gute ndabikoze iri ni rya jwi rigira gute ni rya jwi rihumuriza Imana ishimwe cyane iri ni rya jwi rikura abantu urupfu haleluya rikongera rikabasubiza ubuzima iri ni rya jwi rikura abantu mu burwayi bamaranye iminsi myinshi cyane akakubwira ati mwana wanjye ndagucishije haleluya ongera ubeho ukongera ugatambuka ukaza mu rusengero rw'Imana ukagira gute ugashima Imana iri ni ijwi rikomeye cyane ryari rihumva nyuma y'iki nyuma y'andi majwi yose y'iki ry'ibicane agira umuntu ryari rimeze nk'amazi asuma cyane bishatse kuvuga ngo ni ijwi ryumvikana mu mahanga hose rikumvikana ku isi hose rikumvikana mu ndimi zose reka mvuga ku bantu babiri bigeze bumvira ijwi rya Yesu Kristo rikabakiza rikabakura mu rupfu ku munsi umwe haleluya ngo Yesu Kristo yarazamutse akajya ku musozi wa Elayono ariko bigeze mu gitondo cya kare mu museke reka mvuge ko ari muri niba ture ngarazinduka ajya mu rusengero ngageze mu rusengero ngo abantu benshi baza ahari ngo baza bigishe ngatangira kubigisha ngo abanditsi n'abafarisayo hirya ngo bafate umugore wasambanaga ngo bamaze kumufata baramumuzanira ngo hariho amategeko ya Mose avuga ko umugore ufashe asambana agomba guterwa amabuye akagira gute agapfa barangije ngo baraza baramuzana bamubaza batangira kumubaza ati uyu umufashe asambana ariko mbere katubwira ngo babimubazaga kugira ngo bagire gute bamugerageze baramubaza ati nguyu ko tumufashe asambana kandi amategeko ya Mose akabavuga ko ari ukwicwa mwigisha urabivuga hirya ngo Yesu Kristo arabihorera bakomeza kwiyandikira hasi bakomeza kwandika hasi n'urutoki ngarambika ngo bakomeje kumubaza ngo yubure umutwe arabareba arababwira ati noneho mwiyemeje haleluya mwene waba udafite icyaha aho naba ari mu wa mbere gutufunguye akiva ku buryo bwa mugarondere yandikira hasi ngo babandi bose barireba imitima yabo igira gute irabareka ngo batangira gusohoka iki icy'inyuma nyuma ngo basubireho bose barasohoka ngo Yesu yongeye kugura ngo umutwe ugasanga wa mudamu ugize gute niwe uhagaze ku gaho gusa ngo abandi bose bagiye ngo arangije aramubaza ngo madamu babandi bakuzanye babandi bashaka kukwica bari hehe ngo mudamu arababwira ati bagiye abandi nanjye sinzi aho bagiye ngo Yesu Kristo arangije aramubwira ngo ngahigendere ngo batamuciriye iteka nanjye ntateka agira gute ntateka guciraho ariko ntuzongere kugira gute gukora icyaha ukundi nimwumve iryo jwi rituje haleluya umuntu wari wageze mu rupfu umuntu itegeko ryategekaga kagomba kugira gute kagomba kwicwa ariko imana ye haleluya iramuza nimugeze imbere ya Yesu ageze imbere ya Yesu ijwi rituje haleluya riramubwira ngo igendere rimukura mu rupfu
umugore agira gute arage ije ndiye kundi kubabwira muri iki gitondo ni kuri umuntu mu rupfu arubana imbere ye ko byahangiye ariko Yesu Kristo haleluya akamubwira ati umurongero ugire gute ongera ubiho yigeze nijwi yigeze arikiza umugabo wari umaze imyaka 38 ngo umugabo yamaze imyaka 38 arwaye ngo atafite idendezi ngo amazi yo yihindurizaga ngo abari bafite bene wabo bakomeye ngo barazaga bagatarura bakagira gute bakajugunyamo ngo uwageraga muri ayo mazi bwa mbere ngo yahitaga agira gute yahitaga akira ngombwa w'imyaka 38 wari wimaranye uburwayi ntabwo yari afite uwo kumujugunyamo aho ngaho muri icyo kidendezi Yesu Kristo gumose baragendaga mugeze iruhande haleluya amubaza ikibazo aramubaza ati urashaka gukira umugabo kubera ibibazo yari amaze iminsi yari yaracyaga gikira yaka 33 niga 38 arwaye aho yakamubwiye ngo arashaka gukira atangira gusuka amaganya ye aramubwira ati mwigisha niga yakamubwiye ati ibyo ngibyo uri kumbaza uri kwikira wowe maze imyaka 38 tunicyabira nta mwende wacu ngira nta muntu ufite imbaraga ahangaza kunterura ngo amazi nihindukiza agire gute acugunye mu hariya none uri kumbaza ibyo bintu ibyo gukira se ndirirwa mbisubiza byashoboka ntabwo byashoboka uwo mugabo yari yaramaze kugira gute kwiheba muri mwe bwari umaze imyaka 38 arwaye ariko Yesu Kristo arangije aramubwira haleluya ijwi rituje aramubwira ati wa mugabo we ntabwo yitaye kuri ibyo ngibyo no kugisubiza musubije ahubwo yaramubwiye ngo haguruka wikorere umubiri bwawe ugire gute wigenze haleluya Yesu ni mumuha icyubahiro yarakoze ijwi rya Yesu rigeze gute ikura umuntu wese mu burwayi amaraga igihe uwo mugabo ndakeka mu myaka 38 haleluya yari yaramuzungitaho ntabwo ikibazo ari ibibazo ugize gute ufite cyangwa umaranye iminsi ahubwo igera Yesu Kristo haleluya igera Yesu Kristo ubasha kumva ijwi rye gusa haleluya ibyo ngibyo biragira gute birarangira yaramubwiye ngo ikorere uburiri bwawe ugire gute wigenge ijwi ryiza ijwi nsura iri ni ryo jwi ryagize gute iyo byahamagaye Lazaro ngo yari amaze iminsi mu gituro ati Lazaro haleluya Lazaro agira gute arasohoka gitangaje kirijwi niryo rizahamagara abera bapfuye bafungiranye mu gituro haleluya ubwo impamvu izavuga nirijwi rizagira gute rizavuga irijwi niryo rikomanga ku mitima yacu rivuga ngo nimukingure haleluya wemera mwinjira ndazagira gute ndaza mbane nawe ijwi rya Yesu rigize gute rituje ibyo Imana yagize gute yabonye ryumvikana hose isi yose mu mahanga yose mu ndimi zose no mu moko yose Manishimwe cyane cya gatanu yari afite inyenyeri mubi mu kuboko kwe kw'iburyo Yohana yabwiwe ko ari abamarayika barindwi bagize gute bari mu matorero nk'uko mubizi rero haga abamarayika aribo bari mu itorero dore abari mu itorero ngaho haleluya nta kindi bishatse kuvuga ko Yesu Kristo haleluya abagabo mubona babayoboye abafite hehe abafite mu kiganza cye mani shimwe cyane hera kuri aba bapastoro ugere ku baririmbyi ugere ku bakristo ngabo ngabo Yesu Kristo agize gute ngabo ngabo bafite mu kiganza cye kandi yaravuze ngo intanga zarasizi ngo kandi ziri mu kiganza cye ngo ntabasha kugira gute ntabasha kuzihubunuramo abantu nk'iminsi bihangishijeho ibintu byo kubeshya bakavuga ngo itorero ryari rya kera itorero ryari rya kera si isi y'itorero wowe niba warapfuye igendere upfa kwawe ariko itorero rigize gute ririho kristo waripfiriye agize gute ariho kristo waripfiriye ni iki ni umwe kandi uwo nguwo agize gute ariho ari mu ijoro aradutakira uko bwije n'uko bugize gute n'uko bukeye ngo kandi iryo torero agize gute arifite mu kiganza cye kwera ku bayobozi kugera ku bakristo ngabo ngabagize gute abafite mu kiganza cye kandi ntawubasha kugira gute ntawubasha kubavugururamo itorero ni irya kristo ntakagira ugira gute ntakagira ukubeye ibyo dukora twese dukorera kristo yesu wagize gute watubane
rya Kristo wikomeze umesha itoro ni rya kera itoro rigize gute ririho kuzageza Yesu Kristo azaza kugira gute azaza gucyura umuge akagirira gute akagira ubayuke umuntu namwe mu byo urugendo pastor bahitara rya ni rya kera ngahivye ureka da mwarayoje itoro rigize gute iri itoro iryande ni rya Kristo kandi afite hehe mu kiganza cyagatandatu yabonye wari yambaye igishura yambaye n'umushumi w'izahabu mu gituza cye bigaragaza ko Yesu Kristo ari iki ari umutambyi haleluya uyu niwe wabaye umutambyi ndetse aba ni iki aba ni igitambo kuko yaducunguje iki yaducunguje amaraso ye ngo yarapfuye amara iminsi itatu mu gituro arangije arazuka asubira mu ijuru ngo yicaye ibyo bw'imana buradusabe uko bwije n'uko bugize gute n'uko bukeye buriya Yesu afite umurimo ukomeye cyane ureba ko akundi nirwa musenga nabi hari igihe abantu basenga nabi umuntu agataha yananiwe akajya asenga ari gusinzira akavuga ati mana mana Yesu Kristo ngo abari aho ngaho icyangombwa ni uko ubugize gute ni uko ubukiranutse agahita abwira imana ati mana rero aturi yari yananiwe buriya ariko ntabwo ari iki ntabwo ari umunyabyaha ariko dore icyo yashakaga kugira gute dore icyo yashakaga kuvuga ngo Yesu Kristo yarangiza hahandi yicariye ugatangiza akagorora bya sengesho ryawe ngo rikagera ku mana rifite iki rifite umurongo muzima haleluya ngo Yesu Kristo ni iki ni umutambyi ngo kandi yicaye mu buryo bw'imana data gahora dusanga uko bwije n'uko bugize gute n'uko bukeye bagishimwe cyane igishusho kimwerekana nk'umutambyi mukuru haleluya kandi ya Yesu yabaye icyubahiro cy'umutambyi igitangaje ni uko Yesu yabaye umutambyi akaba ari iki igitambo kuko yinjiye ahera ajyanye amaraso ye mana ishimwe cyane niwe mutambyi mukuru haleluya ubu ni nkuru dusanga ikomeje nuko bugize gute nuko bukeye cya karindwi mu kanwa ke havagamo inkota icyayi ifite ubugi impande zombi iyo nkota Yesu si icyuma kuko tuyizi haleluya ahubwo ni igihango rye kandi ni nk'umuriro wo mu ruganda rw'umucuzi iryo jambo rye niryo ryinjira mu mutima haleluya rigasenyagura ngo ni nk'inyundo ngo ririnjira rigahonda rigakuramo ibibi haleluya rigafata umwuka rigatandukanya n'ubugingo rikinjira ryarangiza rikakwereka ahangaha wakoze nabi ahangaha wakoze ibibi ahangaha uri gukora ibitagenda neza rikakubwira ati garuka haleluya garukira imana iryo jambo waryemerera ukikubita kuri bya birenge bye ukababarirwa nta rundi rubanza rugize gute nta rundi rubanza haleluya ibyo bintu birindwi biranga icyubahiro Yesu Kristo Yohana yabonye nyuma y'iki y'imyaka 50 ari mu kirwa Patimo haleluya icya mbere ngo yabonye iki yemwe yabonye umusatsi wera uvuga iki gukiranuka gukomeye gukiranuka kw'imana cya kabiri ngo abone iki amaso ye yasaga n'ibirimo byinshi by'umuriro bishatse kuvuga ko amaso ye ntacyagira gute ntacyahishwa icya kabiri inkozi z'ibibi abanyabyaha bazahunga mu maso y'iki imana icya gatatu ngaramanuka ageze ku birenge ngabona bisa n'umuringa ugize gute watunganyijwe n'umuriro wo mu ruganda wikubise ku birenge bye ahita akira nta rundi rubanza rugize gute nta rundi rubanza rubayeho icya kane ngo yumvishe ijwi rigira gute risoma nk'amazi menshi ritaje ryumvikana mu mahanga hose rikumvikana mu ndimi zose rikumvikana mu bantu bose kandi twabonye ko iryo jwi rikura mu rupfu rigakura mu burwayi rigatabara abantu icya gatanu mubonanye inyenyeri zingahe uri mu kiganza cye bivuga ko itorero nyiraryo aragize gute arafite kandi araririnze ari abayobozi bacu ari abakristo twese tugize gute turi mu kiganza cya Yesu Kristo cya gatandatu mbona umutambyi mukuru ahora dutsanga uko bwije n'uko bugize gute n'uko bukeye icya karindwi ni ijambo ryavaga mu kanwa ke iryo ngiryo niryo rigenda rigahinguranya imitima rigakuramo ibibi ryarangiza rikagira gute rikakwereka igikwiriye bagiye kubona umukinga imiryango gusenga imana ndagira ngo uwumva akaba yadeviye gatoya akaba avuga ngo ntabwo ivuze none aha ngaha dushobora kugenda nahaguruke dufite amahirwe dufite abakozi b'imana aha ngaha Yesu Kristo yatoranije bakwingingira imana nawe impanda nivuga uzayumvuga